za bamwe mu baforomo n'abaforomo kazi kimwe n'ababyaza bakoraga mu bigo bya leta nibo bakundaga gutaka bavuga ko ngo barimbwa amafaranga make bakavuga ko ngo bakora amasaha menshi rimwe na rimwe ngo bakabura n'abasimbura ibintu bavugaga ko bakurikije akazi bakora ugasanga n'amafaranga bahembwa ndetse n'imibereho yabo ngo bihabanye. Ubu none iki kibazo cyototeye no mu mavuriro ya prive cyangwa se amavuriro yigenga atandukanye yo mu bice bitandukanye mu mujyi wa Kigali kandi azwi nk'akomeye. Biravugwa ko none muri iki gihe cya COVID-19 ngo byabagahoma munwa ko nabo ngo amafaranga bahembwa ukurikije none n'akazi barimo bakora ngo gasigare ingume. Ubu ngo amavuriro menshi atandukanye yigengano mu mujyi wa Kigali benshi ngo bagiye bavanwa mu kazi abandi bahagarikwa mu buryo butunguranye bitwaje COVID none ngo urajya muri serivisi ugasanga harakora umuntu umwe ibintu bavuga ko biteye agahinda. Aba ntibashatse ko amasura yabo n'amajwi bijya ahagaragara ariyo mpamvu amwe mu majwi twayahinduye ku mpamvu z'umutekano wabo kuko bavuga ko ugerageje kugaragaza ukuri ahita yirukanwa. Ababyaza n'abanasi bakora amasaha menshi y'ikirenga ariko ibyo ntago babiha agaciro ukasanga ubusumbane hagati y'ababyaza cyangwa abanasi n'abaganga buri mu rwego rwo hejuru cyane. Mu maprive ho biranavugika ngo ibitaro byatangiye mudahaba bizanakomeza mudahari ukasanga umuntu urakora amasaha y'ikirenga niba mu cyumweru umuntu yemerewe gukora amasaha niba ni 30 n'ingahe cyangwa 40 n'ingahe ukakora amasaha 58 60 niba bi recognizing mbese niba bime niba bihena agaciro ibyo biri mu bimwe mu bintu mu mbogamizi ituma abanasi n'ababyaza baba bakora ariko imvugo ibabaje iriho itakabayeho n'ukusanga bavuga bose ngo ndahangaha kubera ko nayindi shwa mfite nabundi buryo wa mu bundi buryo nanjye nabivamo kuko akasakazi. Muzarebe neza ababyaza mu myaka ya bukuru bose barangiza bagendera ku mbago kubera iki kubera akazi imiterere y'akazi bakora ariko kasanga umubyaza arahembwa 200,240,250 umujinekologe bakorana ahembwa 2,200,000 murumva ibyo bintu umubyaza akora amasaha angahe umubyaza akora akazi kangana gute ese umujinekologe yikoresha wenyine nubwo tuvuge nubwo byabari tuvuge tushyire no mu gaciro umujinekologe ntashobora kubaga adafite umubyaza umudokteri uriya ntabwo ashobora gukora tura adafite uwo munasi umufasha mbere ya COVID nta kibazo cyabagaho wabonaga abantu bakora neza bafite ibikoresho bafite abakozi bahagije ariko nyuma ya COVID habaye ikibazo cyo guhagarika abakozi hafi mu bigo byose byigenga icyo namenya ni mu bigo biri public ariko mu bigo byigenga byinshi bagabanyije abakozi umuntu ukora muri ibyo bigo kuri polifame kwa Kanimba kwa Nyirinkwaya rero kwa Nyirinkwaya ho bagabanyije benshi usanga muri maternite akoramo abantu babiri bababyaza no muri mu bitaro ugasanga ahantu hari abarwayi benshi nka 20 na bangahe ku munsi harimo umukozi umwe cyangwa babiri gusa bafite n'izindi nshingano nyinshi zo gukora ibindi bintu hirya no hino nicyo kibazo usanga iyi COVID yateje akazi ni kenshi abakozi ni bake kandi rwose usanga abaforomo bararushye barananiwe barakora bitanga barakora barushye barakora cyane ku buryo sinzi ikibazo niba bazagikemura niba batazagikemura ntabwo mbizi. Muri aba banyiri bitaro cyangwa se abayobozi babyo abo twashatse kuvugana benshi ntabwo babonekaga gusa ku murongo wa telefone twabonye ushinzwe imari n'ubutegetsi mu bitaro bya Polifame we agahakana aya makuru. Ahandi wacu nta n'ikibazo gihari nta kibazo cyo kugabanya abakozi nta gihari uretse no kugabanya abakozi nta n'akazi urebye dufite katuma ngo abakozi ngo baba overloaded sibyo
uretse ko no kugabanya abakozi ntuye tugabanya abakozi kibaza mu by'ukuri yagiye amakuru ubundi yaragamije iki ikindi kandi aho uwo muntu aguhaye amakuru sinzi wenda aho yashingiye icyo nicyo yaragamije ariko ntago ariko bimeze. Ni ikibazo abaforomo n'ababyaza bavuga ko kitavugutiwe umuti cyangwa se nubwo ngo ari amavuriro yigenga inzego za leta zitabihagurukiye ngo byakomeza gutera ikibazo gikomeye. Baranerura bakavuga ko serivisi mbi ari aha iri guturuka mu mavuriro yigenga atandukanye yo mu mujyi wa Kigali. Nari Seresa na Yurisha Amaboko, BTN TV.